inshuti bene data bakundwa n'umwami wacu Yesu Kristo tugize umugisha nanone wo gusangira ijambo ry'Imana ariko mbere ko turisangira reka tubanze dusenga Imana nyagasani Imana nziza umubyeyi wacu mukuru uhoraho udapfa udasaza turagushimiye urukundo wakunze abantu bose bari mu isi bigatuma utanga umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo kugira ngo mu bantu mwizeye ye gupfa ye kurimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho n'ayo makuru aturaje ishinga muri iki cyumweru cyose cya Pasika niyo tugira kandi ngo twongere tuganire Imana idushyigikire Imana idufashe Imana iduhana umugisha mu izina ryiza rya Yesu Kristo umwami wacu Amen reka rero some ijambo ry'Imana duhereye mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 27 umurongo wa 51 haranditse ngo umwenda ukingiriza hera cyane h'urusengero utabukamo kabiri utangirira hejuru ugeza hasi isi iratigita ibitare birameneka turasoma ariko n'urwandiko rw'Abaheburayo igice cy'icumi umurongo wa 19 kugeze ku wa 22 Abaheburayo igice cy'icumi umurongo wa 19 tugeze ku wa 22 haranditse ngo nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya Yesu tunyuze mu nzira yaduciriye nshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ni wo mubiri we kandi ubwo dufite umutambyi ukomeye utwara inzu y'Imana twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tudashidikanya imitima yacu iminjiriweho gukurwamo kwimenyaho ibibi n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza Imana ishimwe cyane dusoze n'ijambo ryanditse mu gitabo cy'ibyahishuwe ibyahishuriwe Yohana igice cya 3 turasoma ku murongo wa 7 A na B wandikire marayika w'itorero ry'i Philadelphia uti uwera kandi w'ukuri ufite urufunguzo rwa Dawidi ukingura ntihagire ukinga kandi ukinga ntihagire ukingura Amen insanganyamatsiko yacu iragira ngo injirana nawe ahera cyane injirana nawe ahera cyane ejo abo twaganiriye ejo twarebaga amaraso nk'imbaraga zicecekesha icyaha ndetse zigacecekesha na Satani amaraso nk'iturufu ricecekesha imbaraga z'icyaha agacecekesha n'imbaraga za Satani ni amaraso nka veto nk'itora ritambamira imbaraga z'icyaha ndetse n'imbaraga za Satani amaraso rero afite imbaraga zikomeye cyane ariko none tugiye kureba igihe aya maraso yatonyangaga amanuka ku musaraba agwa hasi kimwe mu byabaye ntabwo byose twabirondora none nuko tubonye ko umwenda ukingiriza ahera cyane watabutsemo kabiri uhera hejuru ugera hasi kandi ibi nanone turabivuga twibuka ko mu bintu by'ingorane byabaye igihe abantu bari bamaze gucumura abantu bari bamaze gukora icyaha nuko mu iteka Imana yaciye
yari yavuganye n'umuntu iramubwira iti uyu hari urwango rubaye hagati y'urubyaro rwa Satani n'urubyaro rw'umugore, urubyaro rw'inzoka n'urubyaro rw'umugore. Abantu babwirwa ko urubyaro rw'inzoka ruzakomeretsa udutsinsino tw'urubyaro rw'abantu. Utu dutsinsino tuvugwa hano nuko abantu iteka ryose bakomeretswa n'umubi, bakomeretswa na Satani, kandi bakomereka mu myumvire yabo, bagakomereka imbere muri bo. Ni nako umwami wacu Yesu Kristo yavuze ko ibyaha byose ubundi bitangirira imbere, bitangirira mu myumvire, bitangirira mu mitekerezo, bitangirira mu mutima. Aho ni naho hashakirwa rero umuti. Buri munsi mu Israheli abaturage baho bari barabonewe uburyo bw'inzibacyuho bwo kubatabara igihe bugarijwe n'icyaha, igihe bugarijwe n'ibyaha, bwari uburyo bw'ibitambo nk'uko twabibonye. Kandi muri ubu buryo bw'ibitambo habagaho impongano, kandi impongano nayo twabonye ko yagombaga kuba iva amaraso. Kandi impamvu twabonye ko yagombaga kuba iva amaraso nuko ubugingo bw'ikintu cyose buba mu maraso, kandi kugira ngo ucunge ubugingo ugomba kubucunguza ubundi. Iki nacyo ni ikindi kintu gikomeye cyane, nabwo cyabaga rimwe mu mwaka mu gihugu cya Israheli. Hakabaho umunsi mukuru w'impongano z'ibyaha by'igihugu cyose. Abantu basanzwe bakurikije ibyiciro byabo batambaga ibitambo by'ibyaha byabo n'imiryango yabo. Abo mu cyiciro cya mbere twavuga bakoreshaga inuma n'inkungura, abo mu cyiciro cya kabiri bagakoresha ihene n'intama, abo mu cyiciro cya gatatu bagakoresha inka. Byapfaga kuba biva amaraso kuko amaraso ariyo abamo ubugingo. Ariko nanone rimwe mu mwaka habaga impongano y'ibyaha by'igihugu cyose by'abaturage bose. Kubera iki kandi byagendaga gutyo? Nuko Zaburi yacu ya 34 umurongo wa 17 irimo amagambo avuga ngo igitsure cy'Uwiteka kiri kubakora ibyaha kugira ngo amareho kwibuka kwabo mu isi. Mu bintu Imana itihanganira ibyaha birimo, kandi mu isi habera ibyaha birenze uko twebwe tubitekereza, habera ibyaha byinshi cyane. Ibi byaha biba mu ngeri zose, kandi tubonye ko byabaye igitsure cy'Imana cyabaga kuba bikoze ndetse kikaba no ku gihugu cyose. Hari ibyaha tutajya twitaho, ariko hari ibyaha bibera mu kiyobozi, hari ibyaha by'abantu b'Imana niko Maraki yavuze, hari ibyaha byo mu ngo, byo n'ibyaha by'abubatse, hari ibyaha byo mu muhanda bikorwa n'abashoferi n'abapolisi, hari ibyaha byo mu nkiko, hari ibyaha byo mu maduka n'amabutiki, hari ibyaha byo kuri telefone no kuri interinete, hari ibyaha byo mu maraporo byitwa itekinika, hari ibyaha byo mu gikoni bikorwa n'abagoyi n'abayaya, hari ibyaha by'abagabo n'abagore, hari ibyaha by'umurengwe bikorwa n'abakire, hari ibyaha by'abakene, hari ibyaha by'abastar abantu b'ibirangirire, hari ibyaha by'aborozi birimo konesha, hari ibyaha by'abantu beza bagira ubwibone, hari ibyaha by'abapfumu n'abahanuzi babivanga no kubeshya. Ibyaha bikorerwa mu gihugu bya n'ibyaha byinshi cyane. Mu Isiraheli batekerezaga ko ibyo byaha byatuma Imana irimbura igihugu, bigatuma rimwe mu mwaka bakora umunsi mukuru w'impongano. Uwo munsi mukuru wabaga ari umunsi uremereye cyane, ku buryo umutambyi mukuru yakorerwaga ubufindo, hanyuma hakakorerwa n'ubufindo ihene ebyiri. Umutambyi
kubera ko yabaga ari umuntu bibiliya niko ivuga ngo agoswe n'intege nkeya yagomba kubanza kwitambirira igitambo cy'ibyo byaha n'iby'umuryango we agatamba igitambo cy'ikimasa hanyuma hakarobanurwa amasekurume abiri imwe ikarobanurirwa kuba igitambo cy'ibyaha iya kabiri ikabisekurume yo koherwa hanyuma umutambyi mukuru akaza gutwara amaraso y'ikimasa yo kwitambirira ibyaha bye agatwara n'amaraso y'iyo hene akabitwara ahera cyane ariho twavuze habaga hakingirijwe n'umwenda twabonye muremure cyane ufite metero hafi 28 z'uburebure na metero 7 z'ubugari waho hantu yinjirwaga rimwe mu mwaka gusa umutambyi akajyanayo ayo maraso akayaminjagira ku cyo bitaga intebe y'ihongerero hanyuma kandi akarindira ko ubwiza bw'Imana bwururuka bwakururuka akamenya ko igitambo cyemewe ndetse ukuntu uwo muhango wabaga uremereye cyane yinjiragayo aziritse ukuguru amaguru kuko iyo yabaga atitunganije neza atitwaye neza yagwagayo yagwayo kandi nta wundi muntu wemerewe kujyayo bigasaba ko bamukurura n'imigozi bakamukurayo hanyuma nanone kugira ngo bize kumenyekana ko igitambo cyemewe ku ncunda zikanzuye habaga haziritse byitwa makomamanga twari tumeze nk'utuyogera iyo bumvaga rero imirindi ye intambwe ze inshinguro ye twatuyogera turi kuvuga bamenyaga ko bashobora kuba bagize ihirwe igitambo kikemerwa iyo yasohokaga rero avuyeyo wabaga ari umunsi mukuru ukomeye cyane bivuga ngo igihugu kirahonotse igihugu kirakize igihugu kirababariwe igitambo cyemewe Imana nishimye cyane hagakurikiraho undi muhango ukomeye cyane w'isekurume ya kabiri yabaga ari isekurume yo koherwa umutambyi yarambikagaho ibiganza byaha byose twavuze n'ibindi tutavuze bikagerekwa ku iyo sekurume igatwarwa n'umuntu akajya kuyohera mu butayu bivuga ngo Imana ishyize kure ibyaha by'abantu nk'uko tubisoma muri Zaburi y'ijana na gatatu ku murongo waho Zaburi y'ijana na gatatu ku murongo wa 17 haranditse ngo ariko imbabazi Uwiteka agirira abamwubaha zahereye kera kose zigeze iteka ryose gukiranuka kwe kugera ku buzukuru babo niko agirira abitondera isezerano rye bakibuka amategeko ye bakayakomeza Imana nishimwe cyane ku murongo wa 14 haranditse ngo kuko azi miremerwe yacu yibuka yuko turi umukungugu iby'umuntu iminsi yimeze nk'iy'ubwatsi nk'ururabyo rwo ku misozi niko ashisha kuko umuyaga urunyuraho rugashira ahantu harwo ntihazarumenya iteka ryose nanone Yesu Kristo rero we Biblia imuvuga nk'umutambyi ikanamuvuga nk'igitambo akaba umutambyi uruta abatambyi bo mu isezerano rya kera kuko we atagoswe n'intege nkeya ntiyagombaga kubanza kwitambirira igitambo cy'ibye byaha ahubwo nanone akaba igitambo kandi iki gitambo nk'uko twabisomye mu rwandiko rw'Abaheburayo kikaba ari igitambo nanone kitari amapfizi y'ihene cyangwa se amapfizi y'intama ko twabonye ku rwandiko rw'Abaheburayo rwamaze guhakana ko yo adafite ubushobozi adafite imbaraga zo gukuraho ibyaha Imana rero yiboneye umutambyi uruta abatambyi mu isezerano rya kera yiboneye n'igitambo kiboneye kiruta amapfizi y'ihene ndetse n'intama noneho rero Yesu Kristo amaraso ye amaze kumeneka ayo mu ruhanga ayo mu biganza ayo mu birenge ndetse n'ayo mu rubavu uko twabibonye muri Matayo 27:51
ngo umwenda ukingiriza ahera cyane ho musengero aho ubwiza bw'Imana bwari buri aho abantu batari bemerewe kwinjira n'umutambyi yinjiragayo nawe ari guhinda agashyitsi uyu mwenda waratabutse hanyuma umwami wacu Yesu Kristo kandi sahonga ngi yinjiye mu rusengero rw'i Yerusalemu ngo abari hajyana amaraso nk'uko abatambyi b'abantu babikoraga we ngo yagiye ahera ho mu ijuru ajyanye amaraso aruta y'ihene aruta n'ay'intama kuba meza atugira mbere y'intebe y'ihongerero iri mu ijuru kandi aturongera ubwiza nanone buruta ubwiza bwari mu rusengero rw'i Yerusalemu niko umwe mu baririmbyi wacu b'Abanyarwanda ajya avuga ngo twemerewe kwinjira ahera cyane Imana ishimwe cyane Yesu Kristo yakinguye uyu mwenda umwenda yakinguye abitorero umwenda yakinguye abo mu isi yose n'umwenda utwinjiza ahera aho ubwiza bw'Imana bwo mu ijuru buri ubwiza bw'umwuka wera ubwiza butweza ubwiza budutunganya ubwiza butwuhagira ubwiza butuma amazina yacu yandikwa mu ijuru ubwiza butuma duhabwa umurage n'umunani bitabasha kubura no kugaruka mu bwami bwiza bwo mu ijuru ubwiza butuma duhabwa imbaraga z'umwuka wera ubwiza buduherekeza ubwiza twiriranwa ubwiza turarana ubwiza dutangirana umwaka ubwiza turangizanya umwaka ubwiza dutangirana urugendo rw'agakiza ubwiza tuzasozanya dupfuye ubwiza tuzazukana n'umwami wacu azagaruka izina ry'Imana nyirishimwe ndagira ngo muri aka kanya rero nanone twongere dushimire iyi Mana yadutunganyirije agakiza katagira akagero kangana gutya ikadutunganyiriza umukiza w'agatangaza ungana gutya akanadutunganyiriza aheza hacu ho kugenda ahubwo twemerewe kwinjira ahera ese nawe warahinjiye ese ahahera urahakunze urahakumbuye ngiyo bera rya Pasika nuko Imana ikoresheje Yesu Kristo yemereye abantu kwinjira ahera ahera hatari ahera i Yerusalemu ahera ho mu mwuka izina ry'Imana yacu nishimwe amen nyagasani Mana yacu turagushimiye nanone iki gitangaza wakoze ugikoresheje Yesu Kristo ukemerera abana b'abantu kwinjizwa ahera aho ubwiza bw'Imana biri aho imbaraga z'Imana ziri aho ubuntu bw'Imana buri aho gucungurwa kuri aho kwezwa kuri aho gutsindishirizwa kuri kandi turagushimiye ko wabikoreye abari mu isi bose nanjye ndagushimiye na mwene data ndagushimiye na bene data bange kuko umwenda uracyakinguye aho hantu haracyakinguye abantu baracyashobora kwinjira abantu baracyashobora kwinjizwa dushimye Yesu Kristo ugishobora kwinjiza abantu mu bwiza bw'Imana izina rye nirihimbazwe none n'ibihe bidashira amen.